Bikora iki? Kugeza ibashyize ahangaha by'intuze by'isakamburiro ntazi ibyo ari byo. Buno ni uburasa. We? Icyo bita uburasita urabizi se? Burata bumera bute? Oya, subiramo uburasita. Uburatisha. Uburasita. Uburatisha. Oya. Gerageza uvuge uburasita. Uburasa. Uburayi. Uburasa. Uburasita. Uburasha. Rasta. Bumwe bagirisha inkweto. Oya. Uburasita nyine bwo. Bwo ku mutwe. Yego. Wowe uri ububibi. Yego. Mwaje muze kugira gute hano? Kugusura. Mwaje kunsura. Mwanzaniye iki? Umutwe gusa. Umutwe gusa se ndawurya? Umutwe gusa ndawurya? Iyo umuntu yaje kugusura azana ibiryo. Anzaniye ibiryo nyine. Ubona se ngihinga? Ubona ngikora iki? Twari tuzi ko ubashije. Mbashije kugira gute? Guhinga. Noneho singihinga, mutahe ejo muzaze munzaniye ibyo kurya. Oya. Wowe muhungu, bite byawe? Ni sawa nyogo. None se ubwo uri umuhungu uri igiki? Ndi umuhungu. Ntago nawe ubireba se. Oya. Ubona ndi iki wowe? Ndabona ntazi uko umeze. Ubona ndi inyamaswa? Naba ni inyamaswa. Uri hanyuma y'inyamaswa. Ye baba we. Ya. Umugabo ko? Umuntu ngo yitwe umuhungu yigire biriya. Ugize ibyo biraha ibyo se bikora iki? Ugize ibashyize ahangaha by'intuze by'isakamburiro ntazi ibyo ari byo. Buno ni uburasa. We? Icyo bita uburasita urabizi se? Burata bumera bute? Oya, subiramo uburasita. Uburatisha. Uburasita. Uburatisha. Oya. Gerageza uvuge uburasita. Uburasa. Uburayi. Uburasa. Uburasita. Uburasha. Rasta. Bumwe bagirisha inkweto. Oya. Uburasita nyine bwo. Bwo ku mutwe. Yego. Oya nta suku ihari. None se abandi bana banjye muraho rero? Ni amahoro, ni amahoro. Ya, nuko nuko. Ya. Ibyo biri hano biranyobeye. None se uyu nawe ni umuntu? Ndi umuntu mukeya. Uri umuntu? Ko mura nta maso ufite? Amaso ndayafite. Oya? Urabona se ufite amaso nk'ayaba ngaba? Abase ntubona ko bayafite singaya ariko wowe ntayo mbona. Oya? Izi bazita rinete fime. Bazita rinete fime. Ngiye gufunga amaso se ubwo urabona? Oya ndi kukureba. Oya ntumbona. Ndi kukureba. Ya. Ibyo bintu byaje ryari? Umva bazita rinete fime zituma amaso ahubwo abona neza n'imyanda ntigemo. Ubundi se imyanda ijya mu maso? Kuko agasimba nikaguruka kujya mu maso ariko iyo nyambaye ntabwo gashobora kujya mu jisho. Ya. Yego mama, mpa nanjye nambare ndebe. Nzakugurira izawe, ubutaha ningaruka kugusura. Uzazinzanira ryari? Ningaruka kugusura. Nawe ndabona ari byo mufite. Urebe kureba. Akira mbara turebe. Urabona utari kundeba? Oya, zirabona ntabwo uri kundeba. Oya sinkubona neza. Ariko urambona. Ubu bari nka nijoro. Zirabona. Ubu rero amaso yawe ntabwo ashobora kujyamo imyanda n'agasimba kaguruka kagahita kagenda kubera ko zapfutse amaso. Yewe wowe. Ukora iki? Yewe. Ndi umwubatsi musaza mukecuru. Uri umufundi? Uri umufundi? Ndi umufundi. Urasakara? Ndasakara amabati, nkubaka n'inzu. N'ibindi byo byerekeranye no kubaka ndabikora. Naho wowe nawe? Soroma icyayi mukecuru. Soroma icyayi. Ya. Ubwo rero naho wagiye gusoroma icyayi, wowe ugura inyuma y'abandi. Uri inyuma y'abandi, nabe nuriya mufundi. Ako kaji kajagashajana. Ariko we ntuzagashajana. Naho wowe? Ngiye mbumba amatafari mukecuru. Uyabumba he? Ndabumba mu kabande. Ya bindi by'ibitaka. Ibyo kubakisha inzu. Nibyo ukora. Ya. Warize se? Narize ngera mu wa gatanu birananira. Urananirwa urataha. Njya mbona abandi babumba amatafari nanjye njya kuyabumba ngo mbone agafaranga. Ya. Ewe wanda wewe watubujije umugabane byatumerera nabi. Kutiga rero ni bibi. Ibyo mwagiyemo mutiga ni bibi naho nshaje ariko abize bafite akamaro. Nanjye nashakaga gusubirayo. Naho ibyo ngibyo rero kwirirwa wikorera ibyo bibuye bizakuvuna ushaje vuba. Naho nawe uteze icyo ngicyo. Iyi ni ingofero ya kampani mukecuru. Kampani ni igiki? Kampani ni umushinga. Ni umushinga? Ukora umushinga bwoko ki? Oya nkorera umushinga ntabwo nkora umushinga. Nta mushinga ufite wowe? Ndawufite. Ni ugukorera bawugize? Oya, ndawufite kuko mfite akazi. Urumva ari akawe se? Ni akanjye kuko buri kwezi barampemba. Ahubwo ningaruka nzaza nkuzaniye n'akandi nawe kameze nk'aka keza wambare wumve. Ako konyine se wumva nzakarya? Aho n'ibyo kurya nzabikuzanira. Icyo nshaka ni utwo ndya, naho ibyo ngibyo byo ntacyo bimbwiye. Nawe w'inzobe? Igenge. Uri ingenzi? Igenge. Uri inkende? Gangsta. Uri da nkende kera durira kubi? Sinumva, mbwira neza, mbwira. Urigendesha. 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 Igengesta. Igengesha. Ibaze igengesta yavuye hakurya ikaza ikagusanga mu mawudu hano. Ibaze nkawe. Ya, urigengesha koko. Ya, uri nyarubabi isimbira igitongera yuri ikindi, ubwo uri nyarubabi. Oya, igenge. Uri nyarubabi kuko undumva uri ibiti nawe. Nawe ukora iki? Jewe ndi umusizi muke. Uri umusizi? Usiga ngo iki? Ntanga impanuro mu bato n'abakuru kugira ngo bagire byinshi bahindura mu mibereho yabo. Mbwira agasizi usiga numve. Agasizi nsiga? Hari nk'igisigo mfite kivuga ngo Imana niyo iguha ntago mugura. Iraguha ntimugura, mwagura yaguhenda buryo yagiragira ngo abagure. Asante. Ndiba kabisa. Wowe mukecuru. Nanjye ndi umwubatsi. Umwubatsi? Nize ubwubatsi. Uri umufundi nawe? Genda ubaka ariko genda napatana noneho nkubakisha amazu. Naye nzakubakira inzu ndetse n'iyawe nyivugurure. Ariko kwiga ntiwije? Igihe narize nararangije. Noneho sigaye mpatana nkubakira abantu. Mfite kampani yanjye abantu bakoreramo, abantu mbaha akazi. Noneho nkubaka amazu nyine ahantu hose ku buryo abantu bampa amazu yabo nkayapatana. Nawe ninza ejo bundi yawe ndashaka kwivugura iki gisenge nkagihinga. Ye, nuko nawe ndagushimye. Ye, naho wowe? Yego kaka, reka mbasuhuze, nari mbakumbuye kaka. Hari hashize imyaka myinshi kandi tutabonana, nari mbakumbuye cyane. Nari mbakumbuye rwose. None se mukecuru nta nombe iri mu nkono ngo njye kure? Yo kaka. Impinga ntubwo na bya biyoni bimwe byagaburire Geriya kukageza ikigicemane bimuzanira umutsima, nibyo bingaburira. Nkabihanga amaso rero nagira nkabona nkawe wankomotseho uranzaniye. Yego kaka. Yego. Uno munsi twaje tutabyiteguye ariko tuzaza noneho twabyiteguye rwose. Yego yego nuko. Nawe iki? Genda umunyeshuri. Ugeze mu mwaka ngahe? Ngeze mu mwaka bita senior 5. Na 5 ni igiki? Mwaka wa 5 w'amashuri yisumbuye. Naho wowe? Genda umunyeshuri. Nawe ugeze he? Mu wa 6. Nuko mwige. Mwige. Naho wowe mubizi bwanjye? Njye navuye mu ishuri. Ujya he? Nkora akazi k'ubuyaye. Nawe ndangiye akazi. Ugiye kurera abana? B'abagore? Cyane. Uzahakura iki? Amafaranga. Uyagira ute? Nyagura ibyo nshaka. None se umuntu iyo agiye gukora ntabona amafaranga? Nta mafaranga. Nta mafaranga araretse kwiga. Ubu nimba bampemba 20,000 se urumva ntari umukire? Oya, ntacyo bizakumarira. Kubera iki? Uzajya ubirya, ubirye nabi, ube n'indaya. Abakobwa bo babaye indaya bakabyara ari abakobwa. Kandi kera nta mukobwa nigeze mbona ubyara adashatse umugabo. None ubu rero ngo barabyara. None se umuntu abaye umuyaya ahita abyara inda itateganyijwe? Kubera iki? Baca umugani ngo kwirinda biruta kwivuza. Oya. Umuntu yirinze se yaza mu muyaga. Ntiwakwirinda ngo bigukunde waragiye kuba umuboyi. Kubera iki? Oya. Njye nakwirinda bigakunda. Ububoyi ni bubi. Njye nakwirinda bigakunda. Ntibitagukundira. Kubera iki? Nabigupimya nakurebye. Nakurebye wowe uzatwita vuba cyane. Nubwo dore umeze nk'uwetse umwana. Muraho nawe. Muraho. Cyane. Nawe wakoze iki? Genda umuhinzi. Nkora akazi ko guhinga nkiteza imbere. Nuko. Ahubwo nzakuzanira ku byo mpinga nawe ubiryeho wumve iby'umwuzukuru wawe. Yego. Komera. Nawe wowe ngofero kiriya kintu yashyize mu mutwe ni igiki? Wowe ukora iki? Yanjye mukecuru rero ugenda umunyeshuri ndaciga ariko nyine niga ibintu bijyanye n'imyuga ariko ndacyari hasi, ndacyari muri level ya 3, ubwo urumva nzarangiza ryari? Uracyari mu 3? Muri level ya 3. Level ya 3 ni igiki? Ubwo ni mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye. Ubu iyo nyiri ugeze mu kindi cyiciro, twe twiga imyuga, niyo mpamvu nyine avuga ko tugeze muri level ya gatatu. Gutangira mu wa gatatu nyine, ubwo ndacyari mu ya gatatu. Mu myuga. Ariko nyine ndi umunyeshuri. Ya, nuko rero nkunda umwana wiga, nkunda umwana w'umunyeshuri, nkunda umwana uvuga ati kwiga narize ndarangiza none ndiho ndahinga. Guhinga ni ibya mbere, udahinze rero agira inzara. Ariko amashuri ubwo nyine kwiga kwacu niko guhinga. Nge ubwo mwebwe nyine ubwo ibyo mwigiye bizabahemba, bizajya bibaha ibyo murya. Ariko hano nahibona imfizi y'igikoko. Mbega igikoko we! Abandi bose urabona ari abana, ariko hano harimo igikoko ndabona cyarya umuntu. Cya gikoko ko cyarya umuntu. Se ni igikoko ubwoko ki? Kiriya gikoko ko ngireba nkabona kiriya cyarya umuntu, kiriya ni igiki? Niko yewe wa gikoko, va mu bantu hore igikoko. Ntabwo ndi igikoko mukeye. Uri igiki? Yego. Oya, nta muntu nakubona. Yenda umuntu ntabwo ndi inyamaswa. Uri inyamaswa. Ese uko ureba hari umurizo afite, hari amahembe mbonana. Amahembe? Hari ubwoya mbonana. Singayo se ku mushatsi. Singayo ku mutwe. Ari umusatsi Imana yampaye. Ayo ni amahembe. Ko nta bandi bafite nk'iyo ngiyo. Buno ni ubusitani, ntago ari amahembe cyangwa ibindi ibyoya. Cyangwa nakubonye ngira ubwoba, mbona uri nk'igikoko. Mbega igikoko, amaso ntayafite, amazuru, umunwa, umutwe nk'uw'abandi. Oya ni nkaya bya bikoko nahoze mbona kera nkigenda. Iyo nukuyemo amaso ahita biba mu ishyamba. Ariko dore nk'uriya. Maze rero mwa bantu mwe, reka rero mbahanure. Mwa basore mwe, kera abakobwa babyirukanaga n'abasore, bakabana, abahungu ntibonona abakobwa, abakobwa bakirinda n'abahungu bakirinda abakobwa, ugasanga ni umutekano. None abahungu b'ubu ngubu akazi kanyu rero ni ukwirirwa mu bakobwa mubonona mubatera inda, kandi wamara kumutera inda ukamwihakana ntumutware. Barabihakana ngo sibo babateye inda. None se ubwo bizagenda bite bamaze kubahemukira kandi aribo babibakoreye? Kaka babaza impamvu bibatera. Niki kibatera kugira ngo abasitari ntago batera inda? Abasitari ntago batera inda. Oyo nkawe ntebe watera ninde se wagukunda? Jewe ntago nakubwiye umuntu. Wowe nta wagukunda, navuze nka bariya bandi bariya maze dore. Nk'aba babiri, nk'abatatu, bane, batanu, batandatu, barindwi, umunani, icyenda, 10. Abasore beza barahari, ariko kiriya cyo cyanyobeye. Kiriya cyo cyanyobeye. Wabonye hari ubwo yafite. Nkure umupira urebe se. Oya wikwiri gukura. Nkure umupira urebe. Oya wikuramo. Reka nkure umupira urebe. Nze nkure umupira urebe. Kuramo. Urari ubwo uri kubona? Ubwo warasabye se? Warasabye? Ntabwo nasanze, narasabwe. Warasabwe? Wasabwe nande? Oya ni wowe. Nijye nagusabye? Niwe wasabwe. Oya? Kaka nyumvira no mwuzukuru. Jewe sinagusaba. Mbese uko ureba urareba hose ureba hari ibyo mbona. Hari umurizo ubona? Umurizo wose nawureba. Nareba mu maso naho ari kuba mu mutwe. Naho umurizo sinawureba umurizo. Jewe nayobewe ubwo ngubwo ariko. Iyambarire. Ya. Ibikoko byabaye abantu. Bikajya mu bantu. Ntabwo wabimenya. Tuba twaturutse kure. Ya. Ye mwiza, wowe ukora iki? Njyewe? Ngenda rya nkaryama, ibyo gukora narabibuze. Warabibuze? Wabiburiye he? Mbona abandi ngo birirwa ngo bajya ngo gukora, uwo mwanya wo kugenda nge ntago nawubona. Urarya ukaryama, ugacyukwe ukongera ukarya ukaryama. Ukajya urya iki? Ukajya urya ibyo ukuye? Ibyo mu rugo bampaye, ababyeyi banjye baba banyitayeho uko bashoboye. Bakakugaburira udahinga? Nahinga. Udatora inkwi utavoma? Njye ntabyo nzi ibyo rwose nariyigiye. Ubwo ngubwo nyine isuka yanjye yabaye kwiga nta kindi nzaba. Amashuri wararangije? Nararangije. Niba wararangije amashuri rero ukaba urya ukaryama, uryame neza ntuzatware iy'indaro ngo ababyeyi bahombe. Nize RF kasubiramo twumve. Nize indimi RFK. Subiramo twumve. RFUTA. Oya, RFK. RFUT. Oya, RFK. RFUA. Aha, nzagaruka kukwigisha ndumva byanze da. Uzagaruke. Nzagaruke unyigishe njye menye ibyo ndimi zanyu muvuga. Ye, ubwo rero nari ngushimiye gake kuko wize none ukaba wicaye ariko udakora umwanya, niba utarabona akazi ujya ukora ukore. Naho wowe utwika amakara? Uyatwika he? Yatwika mu misozi. Ugura ibiti utwika amakara? Niko kazi ukora? Niko kazi kanjye. Nta kandi? Ubwo kakazaguhesha iki? Kazamesha umugisha. Oya. Ntago yize mukecuru. Ntiwize? Ura ntiyize. Oya kutiga rero. Yari n'igisambo ubu yabivuyemo ariko. Oya ndamubona nawe agiye kuzamera nk'iki ngiki. Nawe ugiye kuzamera nk'iki ngiki dore. Ari wowe ari n'iki ngiki cy'igikoko nabonye. Ndabona nawe ugiye kuzamera nkawe. Kare. Mujye nakurikiza umuco w'inguye. Kandi mbona wabizanye. Ubwo natwika amakara y'ubushe wagize ngo hari akazi ufite ubwo. Yewe. Cyakazi ndagafite kuko sindi kukakubwira se. Oya nta kazi kara. Akazi nako. Nta kazi niwe wiba n'ibiti ngo by'abandi njya numva bibura. Niko kanyoroheye. Oya naho wowe. Yewe kwiga byarananiye ariko nihangiye imirimo. Ngubu ugenda acuruza nta muntu uburaraho muri quartier yemuha ibyo kurya bigaragara. By'ubuntu se. N'amafaranga ariko niyo atayafite ndamukopa kuko ari muri quartier. Akazakwishyura. Akazanyishyura yakoze yayabonye. None se nanjye udanzanira agafu nzakwishyura? Nzakuzanira kabisa n'umuceri sifu gusa. Nuko nuko. Nuko. Nawe? Nanjye nuko mukecuru. Nawe uracuruza? Oya giye nakubwiye ko nize nzaguhindurira igisenge cy'inzu yawe nkayubaka neza nize ubwubatsi. Yego wowe. Koje nshaje narababyaye mukabyagwa n'abana nabyaye none ubwo mwaje kunzura munzaniye iki? Bari kuza twikoreye. Ye, nawe utakwikorera hari utuntu nabonye bashyiramo bakagafata gutya mu ntoki bakakajyana. Akose twazanye amaboko yacu yonyine. Byarabuze mukecuru niwe. Mwadanye amaboko se mbereka umujya guhinga? Ku buhinge mbufite ariko nabuze uhinga. Reka twazanye umutwe gusa. Umutwe gusa se. Umutwe gusa se ndawurya. Ntabwo basuhinga mukecuru. Mbagaburira ibiki? Gaburire kuri ya nombe. Nk'ubishobora kunyica uyu munsi. Oya nyogoko ntabwo kwiciye umunsi. Ubutaha noneho tuzagaruka inkokora zireba imbere. Yego. Kaka imwe mu mpamvu yatumye tuza imbokoboko twari tumaze igihe kirekire tutaboneka ahantu twaje tuyobagurika ntabwo twari tukihibuka. Ntimwibuka gahunda. Naciye no mu cyanzu ntabwo nari nanahaze. Byatumye rero tuza. Igikoko cyo ntikica mu rirembo. Kiriya cyo ni igikoko. Ye nuko nuko murakoze Imana izabafashe muzagaruke muri bazima. Nanjye munshanga. Musanga nanjye nkiraho. Ye nzabashimira cyane. Ku gisekuruza cyanjye. Nyogoko turi abuzukuru, abandi ni abuzukuruza, abandi nabo harimo ubuvivi. Yego. Ikirenze icyo duhuriye no muri groupe nyogoko. Groupe ni igiki? Groupe nyine ni itsinda. Uvuze ngo Groupe ni igiki? Ntabwo ari groupe ni groupe. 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 Niyo mwahuriyemo. Niyo duhuriyemo n'ubu turi kumwe muri groupe. Ye muri imiryango ingahe? Muri imiryango 12. Ya nuko ndabashimiye Imana ibaho umugisha. Urabona utarororotse mukecuru? Urabona utarororotse? Narororotse rwose. Imana ikintu ngira ngo mbabwire. Ndagira ngo mwebwe abakobwa mbabanje. Abakobwa kera baritondaga bakagendera abahungu neza akazashaka umugabo yamushaka. None mwirinde uburaya. Sinzi umva hari uwabyaye. Namwe basore mwirinde uburaya ku bakobwa ntimuzagire utera umukobwa inda. Uzanyitambika ngiye nzamurobora. Yewe uzanyitambika nzamurobora. Uzamurobora. Oya wowe uri igikoko kizakwegera uzanakira. Uzakwegera uzanamurya. Nuko rero bana banjye ikintu mbasabye mwirinde muba abana beza mwige ubu kwiga bifite akamaro. Utiga rero azahomba ntacyo azabona. Utiga azahomba ntacyo azabona. Nimwige amashuri muzabona akazi keza, umuntu atavunika, ajya arya atavunitse. Ese mujya bijya bagira gutya birabavuna? Bimeze nko guhinga. Ye muzakurikize mbahaye, mwige, mukoreshe kwiga, mwubaha ababyeyi, mwubahane, mumenye ababyeyi icyo ari cyo bababyaye. Abarangije kwiga tukabura akazi tuzabaho gute? Muzakabona, ntimuzatera abakobwa amada ngo uwitonzamira ibinoze. Igihe kizashyika mukabone, igihe kizashyika mukabone, ibagabira izakabaha. Ye uyu nguyu Mutesi nubwo ari kuvuga ko yarangije kwiga, ntabwo bivuze yuko yajya ngo ajyame cyangwa ategereze ko hari umuntu urimo ideni ry'akazi. Akwiriye nawe guhaguruka agakora kugira ngo nawe yiteze imbere. Abo basaza bacu akenshi badutera inda bitewe n'uko, bitewe n'impano za hato na hato, nta bushobozi dufite bwo kubibona, bigatuma umukobwa ahabwa impano, iyo mpano wenda itanakabije, wenda ari n'agasaha, bigatuma amutera inda. Icyo nagira inama Mutesi mugenzi wanjye, ntabwo nari nzi ko ariko ameze, ni uko nawe akwiye gukura amaboko mu mufuka agakora, nawe akiteza imbere, iyo saha akajya ayibona, kugira ngo tugabanye ikibazo cyugarije urubyiruko, cyane ko urubyiruko rwugarijwe cyane muri iki gihe. Dukwiye gukora cyane rero kuko ubuzima bwacu buri mu biganza byacu. Yego, niba yarize akaba yararangije amashuri, igihe atarabona akazi karateritwa. Igihe atarabona akazi agomba guhinga agakora, ntiyicare ngo namara kwicara ejo umusore amusanga aho aryamye amwonone, amugurire bombo ngo amwonone. Ajya guhinga ariko n'akazi agaterite. Ujya ujya guhinga n'akazi ugaterite. Ariko rero uko mbabona mukaba mutiga ngo mumenye ubwenge, mukaba mutiga ngo mumenye ubwenge, muzabona akazi muri leta. Ariko no guhinga muhinga, na Yesu yaravuze ngo udakora ntakarye, ngo ushaka ibyiza biri byuye. None rero mwukagira Imana, dore ndabona igihe kigiye gushika, habemwo ababona akazi, habemwo n'abiba, habemwo n'ibisambo. Mbega mwakwihanye bana mukiga, ntimuzapfe, ntihazagira abapfa bapfanye icyaha ku Mana, mukazagarukira ku Mana. Ngo Imana ntiyanga umunyabyaha, yanga ibyaha bye. Iyo ubyihanye urakizwa ukababarirwa. Iyo wihanye ibyaha byawe urakizwa. Twishimiye kuza kugusura. Wenda ariko nubwo twaje imbokoboko, ariko byadufashije kongera kubonana na mukecuru wacu twari dukumbuye. Ariko n'ubundi si yo nshuro ya nyuma tuje hano, nta nubwo ariyo ya mbere yenda ndakeka. Wadufashije kumenyana hagati yacu nk'abuzukuru bawe n'abuzukuruza ndetse n'ubuvivi. Ariko hari ikintu kimwe mukecuru nagiye ngusaba gito cyane. Mu buzukuru bawe harimo abameze nk'ibikoko. Ngaho nawe mbwira, njyewe mfashe kuba mfite umwuzukuru uwo dufite inkomoko kuri wowe imwe ameze nk'uriya ameze nk'igikoko. Njye binteye ikimwaro rwose. Ya. Kiriya kimeze nk'igikoko nimugikuremo. Kiriya kimeze nk'igikoko nimugikuremo, nanjye cyanteye ubwoba kandi cyarakomotse ku bana banjye. Nese ibyo mvuga ntabwo ibyo mvuga ntabwo ari igikoko nimugikuremo. Nimukijyane. Habe nawe reka wumve icyo umukecuru akubwira, wumve icyo umukecuru akubwira wowe baguce wabaye igikoko, baguce wowe wabaye igikoko. Umukecuru nk'uko yabivuze, dore ntabwo ugiye baca mu muryango bitewe nawe. Koko none koko barakibonye. Gashaka Yawa mu bana banjye bangana batya kibe kuri ari urukoko she n'umwana uri. Yo bobo.